ubundi mu muco wa Kinyafurika umukobwa akwiriye gushaka afite imyaka 23 kuzamura, wenda byibuze yararangije segondere cyangwa kaminuza. Wari wabona umwana uvuka akavuka seka kabona aravuta asatse wari wabona seka baza bose babagira barira ati yowe tuje muri iyi si y'imibabaro ayibo be turaje gushingirwa tukiri batoya, turaje kubomboka, turaje gukubitwa, turaje kwibwa, turaje guhunga, turaje kuba impunzi, ibene ibyo byose. None se ni ibi nibyo bibazo by'isi. Urabona igihugu cyacu ibibazo gifite, tukaba turi mu hano muri Kenya. Urabona kuko abakobwa nkatwe tuzagira icyo dufasha igihugu cyacu. Ntamugereza ntabwo ari ukuvuga ngo nimba ubaye umukobwa n'ushaka gusa. Byengeza ngo kugira twebwe abakobwa dufite imbaraga nyinshi, dushobora kwiga, twarangiza amashuri, dushobora kuba n'abaperezida, tukayobora igihugu, tukakora mu mishinga ikomeye myinshi, tugateza n'igihugu cyacu imbere nk'ukuntu tutabitekereza mbese. Ndumva ibyo byose rero icyabitera n'icyatuma tubigeraho ni ukwiga rero ibintu byo kuvuga ngo twirukanyire gushakwa, ibintu byo kubona yuko igisubizo ari ugushakwa, ahubwo ndabona icyo twakora twige tubishyiramo imbaraga z'igihugu cyacu ziri mu maboko yacu. Aziza sasa ugomba gutaha, kandi wumva ko utataha ukava hariya yewe nzaza kugutwara n'imbaraga. Jewe kubera uramuga wamushinga yabonye ko ngomba gushakwa kumbombokesha kandi ntabikenyeye, nabonye ko birutwa no kwiyahura. Cyo cyemezo nafashe. Kandi ugiye kuntera ibibazo bitatu. Ikibazo cya mbere cyabaye kubura umubyeyi wawe, ikibazo cya kabiri nawe usuye kandi wiyahura, ikibazo cya gatatu nyiramirimbo nawe uri kubona ibintu ari mu kunkorera ahangaha. Ni wiyahura naje nkiyahura kurabona okesa ntushaka kwiyahura uzongendesha inama umunsi wo kwiyahura twiyahurira twese cyari kuko uriya mugore naje arananiye jewe no guheza inama noneho ngaho nawe ngira icyo umbwira naje umugore arananiye ko ndumva ashaka kwiyahura uwo mpezi igihe nawe inama ko nobigenza ese ubaye ikimenya yo ndakubajije wowe uraje urambiwe ngo ibibazo byabaye byinshi. Ese ikibazo cyawe cyo gushakwa naje washatse ariko ndi mu kurara hasi kandi narashatse mfite igitanda cyanjye naraguza amatera meza cyane kaza ndara hasi kandi uri mu kubona ukuntu ari mu konsomera kora comfortable. None se urabona naje niyahure nyoro umugabo uciye ubwenge uzi icyo gukora, ariko njyewe nubona ciye mu bintu uri mu gucamo ndacyari umwana bishobora kunzanira ingaruka, ariko ufite uciye ubwenge uzi ikintu cyo gukora. Reka nzega nkubwire rero ibi bintu byose mvuze mbikubyara zera ufite ibibazo kandi wari wabona umwana uvuka akavuka seka kabona aravuta asatse wari wabona seka baza bose babagira barira ati yowe tuje muri iyi si y'imibabaro ayibo be turaje gushingirwa tukiri batoya, turaje kubomboka, turaje gukubitwa, turaje kwibwa, turaje guhunga, turaje kuba impunzi, ibene ibyo byose. None se ni ibi nibyo bibazo by'isi. Uvuze ngo uriyahura, abantu bose baba bariyahuye, ntawe utarahura n'ibibazo. Uri kuruva utangira kurenje imba narayahuye. Uzawumva uriya wagurishije Yesu, uzawumva aho bari mu gushaka kuvuga azaje mu muriro w'intazima. Tuburi isi tuzobone nijoro ukuguru nyine womaraga kutibuka, umaze gutibuka guke
abamarayika ba satani bakamaza bakagutwara bakamugutereka mu itanura ry'umuriro ukamuga umugasha noneho ukabubuza ijuru ukabubuza n'isi. mva kubwire mukobwa noneho jewe ukunda umuntu ukuze naraperereje aho hose nsanga ni wowe inshuti y'abazizana none wowe ugenda ubifashemo bazizane yumvire abantu yumvire ibyo mpayamubwira ntabwo mpayamwoshya ko ndamubwira ibintu byabayeho bitari ibya gihanuka si ibya none ni ibintu byatangiye kuva kera urumva ko ndumiwe koko ese ubwo koko uranatinyuka ukabimbwira ukambwira amafuti ukanyicaza umwana w'umukobwa ungana gutya ukambwira amafuti uha upangira undi mwana mugenzi wanjye urabizi yuko ntabishigikiye ntabwo mbishigikiye bazize narabimbwiye si ubwa mbere mbyumvise none nawe uraje uranyicaje kurambwira amakuru ngo ngende mbigufashemo ngo ufashe mu mafuti nabuze nuko mbigenza kugira ngo mbimare wowe kurambwira ngo ngufashe mu mafuti nje kugufasha mu mafuti uri gukora ugende wisubireho ibyo uhawe ukora ibingibi uhawe ukora uko uho bikorera uriya mwana wundi niko nawe umwana wawe byokubaho utekereze yaba ari umwana wawe uhogirana bikore tekereze ko wamugirana neza ariko nta neza wamugirira ahubwo ko uramugirira nabi sinawakwita ngo uriye igipfa ari kurica ariko none umureba uno mwana sikuri umuginga ni ukuri ndahumva ko wifashe ku matama byagenze gute uzi noneho ibirigo mpuye nabyo simpuye na wa mwana w'umushuti wawe wabazizana yaho umwana akamana kubona wowe uri kubatuma ayo mpamvu wazubwira umwana w'uruhinja n'amanyamakuru reka ubone yagututse bukeye aba yakubwiye cyane akagutuka kuno wasaze gusa mva imbere sinasaze mva n'imbere umwana yakubwiye ahubwo ni wowe waje uri mu kuza kurajyana ukuri kurajyana ntunze urutoki ukuri kurajyana singa utunze urutoki kubone nabasuhuje nitwa Inese nkorera umushinga wa Iwaca hano muri Kenya uretse ko ukorera n'ahandi mu bindi bihugu dushinzwe gufasha abana abakobwa ndetse n'abamama none tubafasha iki murakoze njye nitwa Esther nanjye nitwa Bazizana rero cyatuzanye dufite ikibazo by'ababyeyi banje barapfuye igihe data yapfuye narezwe na mushenge mama arashakwa rero umugabo wa mushenge ashaka kunshingira ku mugabo ndakunze ntanazi kandi akeneye ubunyine rero twatubwiye ko murenganura abagore n'abana dushaka inama yanyu mudufashe nk'uko mugenzi wanjye bivuze afite icyo kibazo kandi kirakomeye cyane none rero twabonye ko ari mwebwe mwaduha ubufasha bw'inama kubera ko kugira ngo muzane hano yambwiye yuko natabona igisubizo ari ukwiyahura none turabasabye inama zanyu. ufite imyaka ingahe? 16. uwo muhungu muraziranye? Oya. bamaze kukwereka amafoto yiwe waramukunze? Oya. Nyihangane bana ndumva warahuye n'ibintu bikomeye kandi bibabaje gusa ubwo mwageze hano muri Iwaca byose birakemuka tuzagufasha. None icyo nakubwira ntugakore ikosa ryo kwiyahura kandi ufite uburenganzira bwo gushaka uwo wakunze kandi ushaka. abo babyeyi bawe nibakomeza kuguhatiriza gushaka umuntu udashaka uzababwire ko tuzakurikirana ikibazo cyawo baguhereze uburenganzira bwawe uracyari muto ugomba kwiga ukarangiza kandi ugashingirwa umuntu ushaka. ubundi mu muco wa Kinyafurika umukobwa akwiriye gushaka afite imyaka 23 kuzamura wenda byibuze yararangije segondere cyangwa kaminuza. Soza nakugira inama ugenda ubwire mu rugo
ubabwire ko wageze ku mushinga wa iwaca ushinzwe gufasha kuvuganira abakobwa, abana, abamama. Uwo mushinga ukorera hano muri Kenya, ko nibakomeza kuguhatiriza gushaka uwo udashaka, iwaca tuzakurikirana abo babyeyi. Ubwo ababyeyi nibakomeza kubahatiriza ko washaka kandi utabishaka, ndaza kubaha nimero zanjye, muzahite mumpamagara. Murabyumva neza abana? Turabashimiye cyane kubw'inama nziza mutugiriye, murakoze cyane kandi murakoze kuduha namba, nitubiyambaza nka iwaca muzatwitaho.